bakunzi bacu bakunzi bintu TV Rwanda online twongere tubaramutse mwiriwe mute tubazaniye inkuru itari nziza byari ku isatanu n'iminota 30 mu mudugudu wa Mirama akagari ka Ruhanga mu murenge wa Rusororo bwa Karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ahabere impanuka ndetse yahitanye n'ubuzima bw'umuntu. Imodoka ya Toyota RAV4 ya RAB 103S yatwawe na Musenyeri Bahujimihigo Kizito umukambwe Musenyeri wa Kiliziya Gatolika afite imyaka 37 yavaga I Rwamagana ageze nyine aho twavuze Imirama mu kagari ka Ruhanga mu rugero rusororo nyine mu kagari ka Gasabo yaje guta umukono we yagenderagamo agonga umunyegari witwa niyo gisubizo Jean Baptiste. Ubona isubizo Jean Baptiste afite imyaka 18 yonyine yavaga ikabuga yerekeza I Rwamagana yaje kumuhunga rero ahita apfa. Imodoka ya Musenyeri Bahujimihigo Kizito yagonze n'ipoto y'amashanyarazi iragwa arenga umuhanda. Umurambo wa Jean Baptiste wajyanywe Kacyiru kugira ngo ukorerwe nyine isuzuma harebwe icyamwishe. Mu gihe Bahujimihigo Musenyeri Bahujimihigo Kizito nyine we yanakomeretse ajyanwa mu bitaro bya Masaka. Imanuka ikaba yatewe no kutaringaniza umuvuduko byakozwe na Musenyeri Bahujimihigo Kizito. Umwana wapfuye Imana imuhe kudashira. Hari hashize igihe tutumva amateka ya Bahujimihigo Kizito ntitumwumvise yakoze impanuka ariko araho arahumeka akaba ari mu bitaro bya Masaka. Rero gahunda yacu tugiye kujya kwisukura ku noti y'u Rwanda online tugiye gusukura gukinisha filime abafite impano muze mutubane dufatanye kiri nuko ufite ubuhamya wumva wageza ku bandi bubafasha kuba bwabasanira imitima nabyo rwose ni karibu. Telefone yacu 0728 93 1916. Turakunda cyane noti y'u Rwanda online ni yanyu. Turabasaba gukomeza kuturemera mudukora subscribe ndetse mubishishikariza n'abandi kugira ngo bajye babidukorera like na share ni ingenzi. Turakunda cyane cyane bari kumwe na Nzemana Evo Nzevo murakoze cyane.